Hello again, tugwaye ikaze kuri Mukire TV. Ubundi guhamagara kuri telefone bikunda iyo umuntu arukoresha wabashije guhindura ibimenyetso byoherejwe n'umunara w'umuntu waguhamagaye. Dore uko bigenda iyo umuntu aguhamagaye kugira ngo mubashe kumvikana, dore inzira bicamo. Turagushimiye cyane rero wageze kuri Mukire TV. Niba uri mushya ntugende udakoze subscribe please. Ubundi nukuvuga ngo iyo uhamagaye umuntu amajwi y'umuhamagaye utangiye kuvuga ngo allo, nukuvuga ngo telefone ye nyire iba yabashije kubona ko umuhamagaye. Igihe utangiye kuvuga ngo allo, icyo gihe nukuvuga ngo amajwi ajya muri mikoro ya telefone yawe. Nukuvuga ngo mikoro ya telefone yawe iyo amajwi amaze kuyigeramo iyahinduramo ibimenyetso by'imibare. Ibyo bimenyetso by'imibare ni imibare iri digital, bihinduramo imibare iri 0 na 1. Ni uburyo buri tekinike nyine, ni uburyo buri communication no process icamo. Iyo bimaze kuba 0 na 1 nukuvuga ngo mikoro ifata ayo majwi ikayahinduramo ibimenyetso 0 na 1. Hanyuma antenne ya telefone yawe igahinduramo ya mibare 0 na 1, ikabihinduramo icyo twita electromagnetic wave. Electromagnetic wave ni ukuvuga ngo ni uburyo ino mibare 0 na 1 bihinduka mu buryo bw'amajwi, mu buryo bw'ibintu by'urusaku bijyanye n'urusaku ukuntu. Wave ni ukuvuga ngo ijwi ntabwo rigenda ari ijwi nk'uko burivuze, rigenda mu buryo bw'imirongo ivunaguye. Iyo babashije kurishushanya niko babishushanya, ngira ngo kuri ano mafoto muri kubibona neza uburyo ijwi rigenda mu buryo nyine busa naho ari imirongo ivunaguye. Aribyo bya bimenyetso biba bimaze guhinduka bya 0 na 1, icyo gihe biba bimaze kuba electromagnetic wave. Hanyuma nyuma yo kuba electromagnetic wave bihindukamo icyo twita frequency characteristics. Ni ukuvuga ngo ibintu bijyanye n'amafrequency. Ku bantu bize ibintu bijyanye na communication ibi barabihindusha, gusa ku bushakashatsi nakoze nanjye nabashije kubisobanukirwa neza. Hanyuma ahangaha iyo bimaze kuba 0 na 1 bihinduka mu cyo twita frequency characteristic. Ni ukuvuga ngo electromagnetic wave iba yabihinduye 0 na 1, byarangiza kuba 0 na 1 bikongera bikaza muri frequency characteristics, aribyo twita amplitude and frequency, cyangwa se both amplitude and frequency. Ni ukuvuga ngo ibintu bijyanye n'amafrequency nabyo ni ibintu bijyanye n'amajwi. Iyo babashije kubishushanya nabyo bagenda babishushanya mu buryo bumeze nk'ahari imirongo ivunaguye. Hanyuma iyo bimaze kugera ahangaha rero muri amplitude cyangwa se frequency, biragenda bikajya kuri center ya telefone iba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbere yuko umuntu uhamagaye abona ko umuhamagaye, bibanza kunyura kuri iyo center iba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho usanga bavuga ko ku isi hose hari icyo twita hexagonal cell. Ni uburyo ni ihuzanzira rihuza ibintu byose bya electronique kugira ngo bitange itumanaho mpuzamahanga. Bimwe bakunze kwita fibre optique, kugira ngo itumanaho riboneke ku isi hose kuri uyu mubumbe dutuye. Nuko hagomba kuba nuko hariho ziriya fibre optique. Ni ukuvuga ngo mbere yuko basakaza itumanaho ku isi hose babanje kuzihuza. Ni ukuvuga ngo no mu nyanja zirahari ku isi hose, mbese buri gihugu cyose. No mu Rwanda ngira ngo mu myaka ishize barabikoze, igihugu cyose babanza bakizengurutsamo ibyo twita ama fibre optique. No ku isi hose rero birahari, bituma ushobora kuba wahamagara umuntu uri muri Amerika, uri mu Burayi, bitanga itumanaho mpuzamahanga. Hanyuma rero ibi ngibi bihari nabyo by'ama fibre optique bigahuzwa
n'iminara. Iminara rero iyo imaze kubihuza ni ukuvuga ngo ya majwi yohereje ahita ajya mu munara. Uwo munara tumaze kubasobanurira ko uri connecte n'amafibre optique azengurutse ku isi hose. Yes, hanyuma electromagnetic wave bimwe n'ubundi twahereyeho kuko nibyo turibandaho cyane, kuko nibwo buryo amajwi agenda nyuma yo guhinduka muri bya bindi twabwiye by'ama frequency, hanyuma bikajya mu munara ukwegereye. Iyo bigiye mu munara ukwegereye rero urongera ukabihinduramo electromagnetic wave, hanyuma bikajya ku muntu wahamagaye. Ni ukuvuga ngo umunara w'umuntu uguhamagaye ahita abona ko wamuhamagaye. Iyo bimaze kugera kuri uwo munara umwegereye nawe ukongera ukabihinduramo electromagnetic wave, ahita abona ko umuhamagaye, hanyuma agakora kuri yes, mwaba murabo kuvugana ubundi mukavugana. Ngira ngo ubu ngubu turabibasobanuriye, gusa tubibasobanuriye mu kantu k'akavuyo ukuntu, ariko mu ncamake z'uburyo ibintu byumvikana kugira ngo uhite ubyumva neza cyane. Kuri Mukire TV tubabwira ibintu biri realite, twakozeho ubushakashatsi neza cyane, ibintu kabisa twizeye neza. Ni ukuvuga ngo guhamagara bikunda iyo umunara wakoresheje wabashije guhindura ibimenyetso byoherejwe n'umunara w'umuntu waguhamagaye. Kuvuga ngo umunara ukoresha iyo uhinduye ibimenyetso byoherejwe n'umunara w'umuntu waguhamagaye, nibwo muvugana, nibwo mwumvikana. Uwo munara rero ukabihindura muri bwa buryo tugiye kubasubiriramo kugira ngo mubashe kubwumva neza. Ibyo bimenyetso ubihindura muri ubu buryo tubigiye kubabwira, electromagnetic wave. Ni ukuvuga ngo mu ncamake uhamagaye umuntu, hanyuma mikrofone ya telefone yawe igahinduramo ya majwi mo imibare 0 na 1, hanyuma iyo mibare 0 na 1 ikajya muri antene ya telefone, ikabihinduramo icyo twita electromagnetic wave, ari byo bya bindi bijyanye n'ama frequency n'ama amplitude. Hanyuma iyo bigeze aha ngaha, electromagnetic wave cyangwa se ayo ma amplitude amaze guhinduka, bijya ku munara wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu cyicaro, hanyuma bikagaruka ku munara w'umuntu uhamagaye, uwo munara umwegereye, umunara wegereye umuntu uhamagaye. Nyuma yo kwegera uwo munara ufata ibyo bimenyetso nanone ukongera ukabihinduramo electromagnetic wave, zikajya kuri telefone y'umuntu uguhamagaye, nibwo ahita abona ko umuhamagaye, ahita abona call yawe. Ngira ngo karumvikanye neza cyane, gusa ari nkaho ugize ikibazo watwandikira hasi muri comment. Niba hari aho utumva neza nabyo nta kibazo twagufasha, gusa aka kantu karumvikana neza cyane.